Inteko yateranye nyuma y'inama yahuje abagize itsinda ryashyizweho n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye rishinzwe gukora ubuvugizi mu kwihutisha ishyirwa mu bikorwa ry'intego z'ikinyagihumbi. Inteko idasanzwe yiswe Special Event on MDGs yateranye isesengura ibyagezweho hamwe no kwiga ku cyakorwa kugira ngo intego z'ikinyagihumbi zigerweho. Perezida wa Repubulika Paul Kagame asanga ko intego z'ikinyagihumbi atari amatariki gusa. And as we think about a new era of development, mu gihe dutekereza iby'iterambere tugomba kugaragaza ubushake bwo kugira icyo dukora kirenze intego z'ikinyagihumbi. Gushaka kugabanya cyangwa se kurwanya ubukene byonyine ntabwo bihagije. Dukwiye gutekereza byisumbuyeho uburyo ki twateza imbere ubukungu. Kugira ngo tubigereho hakenewe ubushobozi bw'inzego z'abikorera, kuko hari ibyo zakora neza kurusha inzego za leta, ariko hari n'ibyakorwa neza kurushaho binyujijwe ku bufatanye hagati inzego za leta n'inzego z'abikorera. Perezida Kagame yashimangiye ko iterambere ry'ibikorwa remezo n'urubyiruko bigomba kwitabwaho mu buryo budasanzwe. In our next stage of development, we have to focus particularly on infrastructure and on energy. Mu kindi cyiciro cy'iterambere tugomba kwita ku bikorwa remezo n'ingufu, gushora imari mu iyubakwa ry'imihanda, imihanda ya gari ya moshi n'amashanyarazi. Ariko za guverinoma ntabwo zabigeraho zonyine. Ibi bikaba bisaba ko tugomba gushaka uburyo bushya bwo gushakisha amafaranga. Ku bihugu biri mu nzira y'iterambere, urubyiruko nizo mbaraga zacu. Rugera kuri byinshi iyo rwahawe imbaraga z'ikoranabuhanga. Ni nayo mpamvu tugomba no kwita ku burezi n'iterambere ry'ikoranabuhanga. Umukuru w'igihugu yavuze ko ibihugu biri mu nzira y'iterambere, cyane cyane ibibarizwa ku mugabane wa Afurika, bigomba nabyo kwishakamo ibisubizo by'ibibazo byabo aho gutegereza inkunga ziturutse mu mahanga. Twabibutsa ko mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye yateranye mu mwaka w'2011 nibwo umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye yasabwe gutumiza iyi nama idasanzwe mu rwego rwo gusesengura no kwiga ku ntambwe zimaze kugerwaho mu kugera ku ntego z'ikinyagihumbi ndetse n'icyakorwa kugira ngo zihutishwe. Flora Kaitesi, Televiziyo y'u Rwanda, i New York muri Amerika.